Dore ngiki icyicaro cyawe. Vuba nkujyane aho icyicaro cyawe kiri rwose. Ko hano hari akagambane, ubu ngubu uyu mugeni ndamwegukana ra, ko mbona naje gusaba ibisore gusa. Oshi, genda, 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 genda! Umuntu aza gusaba nta kintu yifitiye. Ubu muzanye iki koko? Ubu muzajya muhora muza muntwara abakobwa banjye, nana bomba se nkani mu Bose mbabarire, ndemera musabire hano hanze pe, rwose nkusabye impuhwe, nyakubahwa. Impuhwe zahe? Nta n'ikintu uzanye. Basi mumbabarire, ndamuzanye na sumbirege. Sumbirigari ari gutwara umukobwa wanjye wanjegerawe. Ubu sumbirigari nkaho bayiguhaye wayirya? Reba inda yanjye, inda yanjye, inda yanjye niyo kujyamo sumbirige. Iyi ngiyi ijyamo inka yose, nta na kamwe gasagutse. Wewe mujye mubizana mbibaze. Hariya rero mfite ikimasa kimwe, nituje nkakuzanira, ariko ukamushyira iwawe. Umva rero wa muhungu we, ngiye kuzana mukuru, nabyemera ndaba muguhaye. Sho mukuru we, ndibuka ukuntu namutwaye mu modoka. Ubu ngubu ngiye kumutsindira, ngiye kumutsindira, ubu ngubu ngiye guhita mutsindira. Reka nicare negereze mukuru we. Mwambwa, guhora muza mujya mushaka kuntwara umukobwa wanjye. Umva mbabwire, murareba zino nda, turi abasore batatu, ariko nimutaduha inka ebyiri ntituzabemere. Niko wa musore we, nimba ukora muri banki ndaguha inkumi yacu, nta kibazo. Inkumi yacu ni ukumuguha ukora muri banki, ariko nimba wowe wirirwa ukopakupa ukora ibiki, we nta nkumi yacu turi buguhe. Izina ry'Imana, reka nze tubiganireho. Erega nkora muri banki, musore wanjye. Ntabwo uzi yuko wansanze kuri banki nkagushyira, nkaguha lifuti, nkagushyira mu modoka? Umva rero, umukobwa wanjye ntiturarane hano mu nzu, tumuraza ukwe kugira ngo hatazagira imibiri ihura maze amashanyarazi agafatana bigakorana siriko. Ariko ngiye kumuhamagara. Uwo mukobwa wanjye uransigira 300,000. Ni inkumi, ni igituku, ntiyirabura, imisatsi ni irende. Umva, inka ndayitsindiye, sibyo? Reka muhamagare. Allo? Ah, Iribagiza, ntabwo urakanguka se? Ariko uzi ko njye mba nakangutse kare. Ikintangaje, ndakangutse nsanga hari umusore mwiza ngo ukora kuri banke ngo yicaye ku gitebe maze ngo niwe ategereje. Ih, nta kibazo, wowe ngwino, wowe uramwirebera, ni wa muhungu ukora kuri Bank of Kigali. Nta kibazo, wowe ntacyo aradusigira nk'inka eshanu. Ni inka eshanu. Ayiwe, inka eshanu! Ntazi kuri hasi ko nikora gishumba. Iribagiza, nta kibazo mwana, sohoka n'icyayi cyahiye unamurebe nyine, nuko akujyane. Wowe tumutanze tutanakoresheje n'ubukwe, wowe turagutanze ni twebwe. Umenye yuko ndi mukuru wawe. Inka agiye kunsigira nzayikama amata, nzajya nyakuzanira buri munsi, ntugire ngo ibiryo byo mu rugo urabihombye. Sawa. Wanjye ko ntawe ndi kubona, ntawe ndi kubona rwose, yibitse. Nimba ari urugabo nirwigendere rwose. Umva, nasanze ari rubi, nirwigendere. Nigize umukobwa ariko ni rubi, nirwigendere. Sha samunyi namujyana azamwita anyirukanye ubugome. Ngiye kumukora azawubwira n'abandi bose. Ngiye kumuhamagara mubwira ngo n'ikindi gihe ntazongere kunyinisha. N'ikindi gihe utazongera kunyinisha, uzayikinisha bene wanyu. Ubwo rero mwohereje umuhungu ngo ni umukobwa, mukagira ngo ntabwo ndi bubimenye. Muzamwikamire mumukuremo ibibido 5. Umva rero nkubwire wa mugabo, njyewe ntiwongeye kunesha umutwe, ahubwo reka nkubwire, wowe uze ntabwo ari ubugome, wowe uza n'100,000. Dore umukobwa ngiye kumutegera imodoka iri bumugeze muri gare Nyabugogo, imodoka ipima metero 80, wowe umutwarire ubuntu kuko twabikoze bitabaho. Ahubwo reka nkwereke, ngiye kumukupa mu gato, ngera uhamagare, hanyuma telefone nyite nyikwa ku murongo. Umva, kupa wongere uhamagare, nta kibazo, hari akantu ngiye gukora. Sawa sawa. Reka sha nongere nyicishemo nyihamagare n'ubu. Allo? Aya madayimoni ndi kumva ni amaki? Yewe we, kanongere mpamagare numve. Allo? Ayikuyeho sha, ayikuyeho. Reka nihagurukire nigendere, ariko ejo nzaza gusaba undi, nzajya gusaba undi, nzemera ashyiremo n'amarozi. Sha, abakobwa bo muri Uganda sinzongera kubatereta, ndababonye pe, reka nigendere. Sha, abakobwa bo muri Uganda sinzongera kubatereta, ndababonye pe, reka nigendere. Ewe, iminsi ni mibi koko ni Emwa, ko harakaye, amakuru yawe? Makuru ni meza. Umugabo bita Byanshobeye hari uwuzi muri iyi karitsiye? Ubwo ntabwo uzi ibimbayeho mwana. Ngahore ngaho kagira inkuru. Njya gutereta umukobwa, njye mbayeho mwana. Ngahore. Wa mubyeyi we, njyewe ubwo ibintu byarancanye. Ngiye gutereta umukobwa, ngiye kubaha inkwano. Ni ukuri? Noneho nsanga umukobwa Ese ubu ari nagufasha iki koko? Umuhungu ngo ni umukobwa ari gusa ikikara n'isafuriya isa neza. Aho Mwana, hantu ni he? Wowe ntabyo uzi, n'isafuriya isa neza. Ntabwo uzi ibintu bankoreye. Mbasumbira ikibasange, mbahe ikimasa cy'imbwa bacyange, banzanire uruhungu ruri gusa umukara. Ngiki ki? Ngikimasa cy'imbwa? Cy'imbwa. Kibaho se? Kibaho gi. Bazita imera umwe. Rero iwacu ibimasa byacu ni imbwa. Aho hantu boroye ifamu se? Yigo. Bafite inka? Yi. Ahubwo Inzu yabo irakurungiye. Noneho umukobwa wagira baramwikurungiriye neza neza. Ku izina ry'Imana. Inzongera kumutereta. Sha, Imana izacaho rino josi. Inama n'ubundi nturakura, ibintu ubwa byumvishe? Ntabyumvishije. Ufite imyaka ingahe? Imyaka se ufite ugira ni mike? Njyewe ngo ufite imyaka 50. 50? Yigo. Ushaka umukobwa ufite imyaka ingahe? Njyewe nifuzaga yuko ubundi nashaka umukobwa ufite imyaka 40, ariko abandi bashaka ubundi bafite 20. Urakabije nawe, ntugire inama, ushaka uwa 12 wowe mungana. Umva pe, dani ifite imyaka 50. Kado, ubu ufite imyaka ingahe? Njye niyo ngana ku bwa 50. Wavutse muri kangahe? 2023 ariko. Ufite imyaka ingahe? 50. Urabeshya, aho subira mu rugo ubanza ujye gukura, cyari umwana mutoya. Urabona ukuntu ndeshya? Urabona yuko ndi umugabo munini w'igikuriro. Imiryango yabo yose ngiye kuyitegera. Yesu we, buki? We ntabwo unzi buriya. Umbona agenda ntabwo unzi. Ni ubwa mbere nkubonye. Ni ubwa mbere duhuye. Ni wo mugabo bita Mukiga? Yi. Ngaho da Mukiga we, Mukiga, none si ubwo bwo? Ahubwo turanamenyanye. Ndetse ubundi ni ahantu twigeze guhurira. Ariko ndi kumva twarahuriye hahandi kurya nyuma. Kurya nyuma? Eh, hahandi. None nasanze uri guta imyanda muri poubelle? Yego. Ni wowe? Eh, buriya njyewe barabeshya cyane. Njyewe ngubu cya gihe wabonaga nari ndi kwikoropera, ariko ubu ngubu nashatse undi mwuga ukomeye cyane, nsigaye niyasiriza iwe. Kwasi inkwi? Hey. Yewe, bakuze hakumaranje mu rwara igiti cyananiranye. Nzana abantu bakiri abagati ntiwagishobora. Arararara, inkoraho rikaka. Nigeze kumva umukobwa ambwira ko afite umuhungu umutereta ukora muri banki, ubwo se ni wowe? Rero naragakoraga, ariko baranyirukanye. Barakwirukanye? Eh. Uhita uhitamo kwiyasiriza inkwi? Yego. Ubu se ko njya mbona ahantu mu mujyi runaka baba bateretse imifuka ku muhanda y'inkwi zashije, uriya mufuka wasiriza angahe? Uriya mufuka? Uriya mufuka ni 500. 1500? Yego. Ubu se tuzabona na ryari nk'ikiraka? N'ubu ngubu niwe wambwira nagenda nkagikora, ariko Oya, ubwo hari ariko umuntu nari ngiye kubanza kurasina, navuye ko ngiye kureba umugabo bita Byanshobeye. Wari wabimbwiye rwose. Ubu niwe ngiye kubanza kureba niba tuzabona. Ufite telefone se? Mbwira telefone, mbwira nimero yawe ya telefone nyandike, mbwira nimero yawe yandike. Reka, nomero yanjye ni aya MTN. Andika 07, njyewe nomero zanjye ndazizi. Zimbwira nzandike. Njyewe andika rero 0722, wongeraho amazeru ane. 07? 122. Wa mugabo nturi umutekamitwe, ngo 07 na 22.